mano. Vamos, vamos. Quando é tu? Bondo. Manda com. Portanto, como eu abdico gente? O meu lacu. Zanhano, vamos. Vamos, vamos, vamos. Bondo. Manda com. Zanhano, vamos. Mama, conda, mama, conda. Quando você quer ouvir o que a pizza não tem. Mama, sana. Se quer ouvir, sanso. Bunda bem aí. Mama, na. E chai, mas tinha uma moça chupa. Mama, conda, mama, vamos cuidar disso. Na onde mudei a gente entender. Quando vai o próximo? Bem aí, bicho. Agora quando vamos ter. Bem aí, bicho. Não vou. Oh, no, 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 no. Jesus! Mama. Mba, papa ni ndao nga mba. Imnya ndao yoli. Imnya ndao yoli. Iye ku kazi sanga imnya ndao yirangije. What? Mama ndo mutese ndo mwana umwe nje ufite ugomba kunetesha ku mama. Anima kuteta bivuga kutarambura amaboko. Mama, kuruka iki kigo. Mama. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
ndahera kuyiha ubundi ndahera kumyera ubundi mama ubundi ne mama na papa ndabagisa bona yo kwitwa bona nabyo ubundi nditonganya ubundi kugeza rya ndi hano njyenyine nawe ngo kawa wabona ashize abona n'ibindi bintu wenda nk'amakariso mama na nesabundi ntabwo ari ikariso babona ubundi nyenzuba ku rugo ureba nk'ubu yazanyemo abasutiye tuze n'iki gisutiye yazanyemo isutiye ubu n'amakariso arimo ntabwo se bindi bityo ubundi mama ntabwo nakunze niya mama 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 nubwo anyanga ariko anyanga akamvunisha ariko sha mama ni mwiza nawe mama we mama akabanza nyegere nanjye ngeze ko nta wundi muntu uhari mama afite igituza cyiza yesu Jesus is Lord. No. Ndayamba. Kandi mbere na nazahita nyikwiba. Nagize igihonzo urugi na. Mama ya nari nyine ngo mama ugarutse ndayamba ndi icyuma sha ubundi se ntabwo na filimi yandi itanda harimo n'imizima uyu ni uwanjye ariko sha ndabanza nyegere yose nyanduze ubundi nasure nyuma ya ndigere ya mama nkota sha ndaje nkwanduze ngukutuzanye umva ngeze ubwo noneho numva ko noneho imikino yose irangiye kugira ngo mbifure ko byose nabyambara mama gira ikanya ye igihiko cye isahani n'imyenda ndabyambara uyu munsi byambara nkanjye Jesus is Lord mbaye nabi ubundi ryari ripfuye mama ndabyambara ndabifura nanjye ariko nabyambara imbere n'inyuma se ibi bintu byananiye imbere n'inyuma aha naharoze mama ndacyambara nushaka kumfata ndacyambara n'uyu narimba nzakigurisha njye muranyambara daha imyenda myiza mwarayihariye no. Jesus is Lord!
niyo nabifura ariko mama nta kibazo yaguhisha ariko ikiri kubura ubundi ni iki ubundi mama nyemeraho Kananda ni nakwatu nutwa mama mise ibi bibi bikunze. Mama, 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 mama